Ayo Gigi, suram suram. Kese kapo, ni fresh kapo. Mbona sinziduke ma? Fata gatebe tugarire na ibimene. No isi man, kombo na byagucanze. Gigi benze no gutumutwa. Kese bitese no. Buzima bwanze. Ariko nanjye rabo. No isi ubuzima bukunaniye, uza kubinga ngo ufashe iki. Ah! Fatiga ikubushaka. Uchi. Uchi. Subuzima sana kubwira ngo ari iki. Okay. Ngaho mbwira uko ushaka kandi ugire vuba hari ibindi giye gukora. Kare kose se. Okay. Cyo wewe ugira ikibazo. Pasteri. Assistant wanje bitugire mu muhanda bwinshi ijambo ry'Imana asana amafaranga. Ari kugiye no gusara. None si byo bihuriye no gushaka ubuzima. Aho ubira igihoni. Byose nabipanze. Byose biri ku murongo. Uburyo cyo bona mu mafaranga y'ishuri. Wowe nyizera gusa. Gira ikizere nta kibazo. Okay. Ndabyemeye ariko ibyo kukubera assistant wa mbere. Ngiye kukubera director muri ako gace ngiye gukora. Hari iri bise. Gace. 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 Batize mu izina rya Yesu. Oh, haleluya mwene data. Umwami Yesu aragu. Umwami Yesu ashaka. Hashaka umva ko. Haleluya. Oh, haleluya. Yego ko umwami Yesu aragukunda. Urabizi? Umwami Yesu aragukunda. Oh, haleluya mushiki wanjye. Oh, haleluya. Ijambo ry'Imana muri aka kanya ryakugendereye. Yuko umwami Yesu. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo nimwemera mukakira umwami Yesu umwami nk'umukiza. Uwiteka azaba akuraho ibyaha. Mwa basambanyi mwe. Mwa barozi mwe. Abapfumu. Umunsi nugera rubanza mushiki wanjye kandi hari ibanza mugaragaza ko uri umusazi kandi uzi kubikora neza birimo amafaranga si byo izere kubikora neza ni wanga turashyira hamwe ni akazi k'umushinga ngaho winyaruka si byo ijambo ry'Imana rirambwira ngo muri Zaburi. Zaburi 103, umurongo wa 12. Ngo nk'uko aho izuba rirasira hitaruye aho rirengera uko niko yajyanye kure yacu ibicumuro byacu. Haleluya. Uwiteka yajyanye kure ibicumuro. Amen. Amen. Ibyaha byacu bijyanye kure nk'aho izuba rirasira naho rirengera niho yajyanye ibicumuro byacu. Kugira utamena. Kugira utamena. Kugira utamena. Haleluya. Somidotai. Oh, Yesu Kristo tata na kushimi. Uwiteka aradukunda. Yewe tata we. Ese muzi urukundo rw'Uwiteka? Urukundo rw'Imana muraruzi? Bego urukundo rw'Imana ya Yesu wenda gushimi. Urukundo rw'Imana na warurondora. Kamenye kurungana. Amen.
Ugira utamena, ongera amena, ongera amena, ongera amena. Ongende tata we. Ongera utamena, ongera utamena, ongera utamena, ongera utamena. Yewe yewe mugabo, ongera utamena, ongera utamena. Yewe we. Wene muyikoresa gute izabahemba. Wene muyikoresa abahemba we. Oh, Yesu Kristo, data nagushime.
Yesu murengere Yesu Kristo murengere.
Yesu Kristo we murengera we. Niki ibyo nibiki uri kuvuga? Gigi we. Cyo cyo ndakwica we nureba nawe. Uranze ubundi. Nge ndi umwami w'abasazi. Huko. Danyeri yerekanye. Mu rwoba rw'intashe. Uwiteka n'izi imbaraga. Ntsinda abanzi banje. Daimon umurimo. Ntago nitanwe ni daimon wa. Ntago nitanwe ni daimon izi wa. Ewe data we, iki wakinwe we data we. Gigi we, iki gisozi cyaturutse wakinwe. Ewe data we, cyo we dafu. Nimo kuvuga ni ibyo. Ese sibi gwa. Gigi we, uyu musazi wazanyanga ni gatiki. Ntago amubwiye gahunda. Tavuye aho gakira kwica. Ndabona ni gisozi cyuko. Eh? Yesu na Yesu we. We dafu. Dafu. Run. Run. Run.